Turabasuhuje inshuti za Bofamu, hano mu bworozi bw'inkoko ariko inkoko za gakondo, inkoko rwose murabona ko zimeze neza, zimaze gukura ziratera neza, ndetse ubu ngubu turi hafi gutangira koroza ababikeneye, murabona ko izi ni inkokokazi zacu, murabona ko rwose zimeze neza nta kibazo, ariko icyo twashaka kubabwira kuri uno munsi, twagiraga ngo tubereke uburyo, ngira ngo abantu barabizi ko kugira ngo uzabone icyororo cyiza cyangwa se ubone imishwi myiza, byose biterwa ku nkoko zizibyara, ubuzima zifite, uburyo zimeze, ubwo rero ariko ahanini bikagendera ku masake, twagira ngo tubereke rero amasake dufite hano, ayo duteganya gukuraho icyororo cyo koroza abantu babikeneye kuri izi nkoko zacu za gakondo, murabona ko rwose zigeze ku kigero cyiza koko, zigeze ku kigero cyo gutangira kuduha umusaruro nyuma y'igihe kirekire natwe tuzishoramo cyangwa tuzigaburira zitagira icyo ziduhereza, ariko ubu zigiye ku kigero cyiza natwe zo kugira ngo zitangire zitwiture bwo kuzifata neza, ariko iyi videwo ahanini turi kuyifata tugamije kubereka amasake dufite hano, kuko aha buriya mbere na mbere yo gushaka icyororo ahantu uba ugomba kwita ku kureba inkoko zigiye kuguha icyo cyororo izo arizo, ahanini ugendeye ku isake kuko isake niyo igena ubuzima cyangwa se imiterere y'inkoko izavuka muri iryo gi ryatewe. Yego ni karibu rero kugira ngo tubereke ubwoko bw'amasake dufite hano, turababwira ko aya masake yose hano nta nkoko zose ni inkoko za gakondo, kugira ngo murazibona, reka tuzegere neza muzirebe, kugira ngo murayabona. Abataherukaga kubona inkoko yitwa umurangi ni iyi ngiyi, iyi ni isake dufite rero y'umurangi, kugira ngo dufite n'izindi ariko ngira ngo murayibona, yego izindi ni izo ngizo muri kureba, murabona ko ari amasake meza rwose, ahagaze neza, afite ubuzima bwiza, bajya bavuga ko inkoko za gakondo ngo zidakura ngo zibe inkoko nini, ngira ngo murareba nk'iyi sake uburyo ingana, iyi ngiyi yo ni zimwe z'amasunzu, uko muyibona wagira ngo ifite penke, murabona ko ari ibisake byiza rwose, biberewe gukuraho icyororo, ngira ngo murabibona, murabibona mwese Banyarwanda, ngira ngo uwaba akekeranya ku cyororo cy'inkoko twamuha, yarebera kuri aya masake, bigatuma amenya mu by'ukuri ko inkoko zizayavukaho nazo zizaba ari inkoko nziza. Urabona isake uburyo ingana rwose, kandi ntizirakura kuko ntizirengeje amezi 6, ubu ngubu nibwo zikiyageza, ararengaho iminsi 8, ariko murabona ko inkoko rwose amasake arakura rwose akaba amasake meza, yego. Bamwe baba bifuza korora inkoko kugira ngo bazikuremo inyama, ngira ngo murabibona ko havamo isake nziza, tubabwira ko izi sake nta n'imwe yigeze irya ibiryo bibyibushya, kuko iyo ziba zarariye ibiryo bizibyibushya namwe muribaza uko zaba zingana, kuko zirya ibiryo bimwe n'izi nkokokazi zitera, ariko murabona ko ari inkoko nziza rwose zibereye ijisho, mbega izi nkoko ni inkoko zatanga umusaruro mu bijyanye n'inyama, bamwe baba bifuza korora amasake bazakuraho inyama, kugira ngo murabibona, dufite amasake ahagije, ku buryo umuntu twahereza amagi yaba yizeye 100% ko ari amagi abanguriye, kugira ngo murabibona, ndetse ni n'amasake ari active cyane kuko hano wibeshye ukajugunyamo nk'inkokokazi imwe rwose zayihitana, kuko ziri active cyane, zirabangurira cyane, zifite imbaraga, ngira ngo murazibona mwese mu by'ukuri ko ari isake nziza rwose, zibereye gutanga icyororo, yego. Ubwo rero ni icyo twashakaga kubereka kuri uyu munsi, tubereka inkoko duteganya gukuraho ibyororo izo arizo, amasake ayo ariyo, murayabona. Ubwo rero ni karibu cyane abifuza inkoko, yaba imishwi, yaba amagi abanguriye, imishwi y'umunsi umwe ndetse n'imishwi y'ukwezi, byose wabibona hano muri Bofu Famu. Yego, mu ifamu twahariye korora mu buryo buri organique, ko turateganya twebwe kuzishyira hanze, inkoko zikajya ziba ari inkoko zatoraguye hanze kugira ngo zitange amagi meza nk'abantu baba bifuza nyine y'amanyarwanda, zitoragure, ndetse nimba n'ibyo tuzongera tuzibyongere ko ziri hanze. Ngira ngo urabibona rwose ko amasake ari meza. Mbashishikariza guhamagara nimero yacu ni 0782 17 06 18, ku waba yifuza icyororo kuri izi nkoko cyangwa se n'andi makuru yose wifuza, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp yacu, niyo nimero tubabwiye. Yego, ndatekereza ko kuri uyu munsi bihagije, murakoze cyane ku borozi ndetse n'abifuza kuba bo, ndagira ngo mwatugana.